yazindutse icyarubika inyakura cyane ikoze ibyanino izuba rirenga kereye urugendo ukwezi gucanye kuwe n'agahinda ijoro riku uriya shiri ahantu nakuzanye n'umwihariko urumva byatanje ariko se ubona ibintu byose hano biri hari byose ubundi aba umwihariko hano hantu narahatekereje mu gihe kirekire cyane urumva utambeshye ngize shiri hano hantu se umwihariko ni heza cyane noneho ndashaka ko noneho nzakujyana ahandi harenza noneho ndaje nkwereko abaseriveri samereza umugambi wawe ujya batanga keya z'umwihariko noneho iyo wazanye n'umuntu uri kuwukura nyine kubona ngana buri kumvikana neza nyine uri gufana nyine kubona birafasha njye ndumva rero nibataza kunyishyura ngenze nako kwese ndasanga mfite uzayankate nibataza none siko nanjye bamwe bagendanye na beats on the beat. ahubwo n'umugisha I search everywhere but I didn't seek it like you. murakaza neza muri bare yacu murakoze bya bihe tworanye kuva kera dukundana beto wajya abantu b'ibyubahiro genda ushaka uburyo ubakira nyine ubahe umwanya w'icyubahiro mwana nta kibazo tenda arikora neza kandi uretse ko kwakira abantu ari ibintu byanjye ndabizi ariko nyine ushyiraho ku buryo mu nzozi zanjye nawe ndari wowe mwazana bikwicara kibazo shiri naho ubundi ibyo nakubwiye ni ukuri ahantu bakira neza cyane neza cyane naho ubundi hano keya batanga shiri ni keya zidasanzwe urumva njyewe nzi neza ubundi bakwakiriye ntabwo wahavuga ati harimo mfitemo wisiki burakembo mfitemo amarura mfitemo na kafe mu nzoga za furo mfitemo petingi na sikoro n'amazi kwa mucoma bari inkoko n'urukwavu na juice amarura arimo nta kibazo ariko numva nk'umuntu w'umusista ntabwo kaciye ibintu neza nta kibazo wagiye kukarinzana ariko nyine nshaka niyo gutaha nta kibazo cyose ndabikora nicyo cyanzanye nta kibazo bose mwebwe se tubaye iki twebwe icyo muduha icyo mwaduha twebwe icyo muri harimo amazi harimo nta kibazo amazi harimo nta kibazo noneho ndashaka amazi matoya kuko amanini kwa muganga barayambujije hari ukuntu ushobora kuba akongerera ibibazo mu mubiri ndashaka amazi matoya nabwo kandi ushaka kudacamo kabiri ariyo nkishyura kuko nyine kwa muganga barayambujije mugerageze nese waba amazi manini ko ariyo dufite n'amata y'akatatu yacuriza kandi ukaba ari n'ibiyayi ahubwo nabwo n'ikirahure kugeza ko kugabanyiriza ayo mato yishaka nta kibazo ntabidukura gusa kuko gusa mutari burenze amazi ubwo aya urabizi turasa ni agacupa kari agatoya ubwo ugomba gushyiramo amazi y'igitari niyo mazi nyine kwa muganga bantegetse sibyo kandi murakoze naho ubundi shiri ubundi hano mba nabitekerejeho kugira ngo makuzane urumva nibi ariko bebe kubera icyo ukunda amarura niyo kumara inyota njyewe ibyo byose barabimbujije rwose kwa muganga ntabwo biba byoroshye ni ubuzima buba butoroshye tuba turimo gusa nyine ubuzima ni ishuri abura umunsi umwe wenda imana izagira gutya bibe ngombwa ko nanjye nanyweraho wabonye atari sawa se
cyo kuza nta kibazo pe. abonye ari sawa. dore ka gacupa bitagenda idika abana batoto abakobwa naka. none iyi nzoga ni inzoga nziza yo gutana n'uyinyweye urara neza ugasinzira neza. ndumva ngiye nabahitamo kane ko maze gutana. iyi ngiyi igura angahe? iyi ngiyi igura 25,000. ko niba banditseho 1,000. nyine bari kugira ngo tubashe guhamagara abakiriya neza baze bishimye, ariko turabagabanyiriza kubera ko njye nabakunze muri abakiriya beza pe, nabagabanyirije mwebwe niyo mpamvu duciye 25,000. murakoze sheri, wumva mu buzima bwawe naza kujyana ahandi hahe ukuba ukumbuye he? Kirekire kunezesha nko ku mazi. Ku mazi ndumva bitoroshye ku mazi ni ahantu horoshye. ubwo se sheri wazashyiraho pisine mu rugo, ngashyiramo pisine ukazaza tukoga, hari ikibazo? Nta kibazo ahubwo ndumva ubinyujije mu nzira nziza, ariko buriya mu gihe utari wayizana reka nanjye ndakora, nanjye naribi nakujyana mu gihe dufite amafaranga. sheri ndagukunda, uri uw'agaciro, urumva unkorera ibintu neza, nkabikunda, urumva ni ibintu by'agatangaza kabisa nyine ntiwanga. urabona Siliveri wa hano, urabona nawe ntacyo abaye nubwo gusa uramurenzeho, urumva urabona se ari ahantu muhuriye. ni ahantu muhuriye. mwambwira amazi y'ikitanu. nakubwiye amazi. ko ndeba ushyizemo menshi. nta kibazo rega barimo customer care. ikibazo ni kwa muganga. nta kibazo rwose. murakoze cyane. mutanga care rwose nkabikunda. niyo mpamvu umukobwa wanjye imba namuzanye hano, namusohokanye hano, aho ntabwo biba byoroshye. kwamuca amasa nta kintu umuntu umayo ko ari ibintu byose nta kibazo. ndumva mfite icyaka kwamuca mu byihorere, reka niwe inzoga gusa. gusa nta kibazo muryoherwe. ariko serivisi itaragenda uzanagira ngo ubwire akantu gato, sibyo? uyu mukobwa inzoga zose atumije, sibyo? arazikwishyura, sibyo? rwose ntabwo nabibasha, nanjye ndakwishyura. kwanza reka mwishyura mbere, numva bitaza kuba ibibazo hano, rwose bitaza kuba ibibazo hano. uhita ugenda ugarurire senkani yawe. ntacyanga kugara sisita nawe ndumva bamushyuye ibihumbi 30. Uzamurira igihumbi. amafaranga yose ndetse akakugarurira igihumbi. gusa ariko nyine bamenyereye gusohokana, bazi ko turi abandi bavura, twamenyereka agaciro kacu. ibyo ni ibintu tutangiye kuza. ariko nawe waka ibintu bihenze ugakabya. reka twamenye agaciro kacu, kandi igenda akora ndiyubashye, ngomba kwishyura. ndakwishyurira basi, sibyo? Sereve ngwino mumaze ino nzoga ndi butanga koko turajya. ndagira neza ubwo umuntu nawe uri kubona koko. nta kibazo, ntacyo bibaye. Musulimba yawe umuntu aransohokanye ngo naniyishyurire. yesu ntabwo bibaho. gute se? ubwo si uwo muntu waboneye ni mu rutoki, mu mashinge, utanagira binongoye. ikivugo byose n'umuntu wabona icyaha buriya ntangaza agaciro k'abakobwa b'iki gihe nabo basigaye bazi ubwenge, bazi icyo gukora nabo. gusa nayo niyo mpamvu bise mfata umwanzuro mbona turi abantu bibeshya muri izo mbitanza kwicana nawe. ikibazo banyerekanye uwo muntu wanjye. simwebwe mutwara umukobwa, simwebwe ndaje mbemeze. wowe urasohokana umuntu ukamubwira ngo yishyure ukaza urwana, mu gihe wumva ko umuntu nta gaciro afite, ugenda nta kibazo. sheri waje tugataha. mbanye nawe njyana nawe. simwebwe mu gutwara, ndaje mbemeze. genda nta kibazo. mbwira nababwira ese ko mbona bamukubwiye kumva mbona mu mufuka nta kintu cyangwa niba abahungu b'iki turi ni ukumubona agenda gusa ku magambo, ni vide gusa. ibintu ntabwo byakunda. urabona umukobwa wanjye sha, urabona umukobwa wanjye,